Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mwivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu amaze kumva iby'urupfu rwa Yohani Batista ajya mu bwato agana ahantu h'ubutayu hitaruye. Rubanda rubimenye ruva mu mujyi rumukurikira ku maguru. Amaze kwambuka abona abantu benshi abagirira impuhwe akiza ibimuga byabo. Bugorobye abigishwa be baramwegera bati aha hantu ntihatuwe kandi umunsi uciye ikibu, none sezerera aba bantu bajye mu ngo kwigurira ibyo barya. Nuko Yesu we arababwira ati bikwirirwa bajyayo nimubaha ibyo kurya mwebwe ubwanyu. Baramusubiza bati dufite hano imigati itanu n'amafi abiri gusa. Arababwira ati nimubinzanire hano. Amaze gutegeka ko bicaza abantu mu byatsi, afata ya migati itanu na ya mafi abiri, areba ku ijuru ashimira Imana, hanyuma amanyura ya migati ayiha abigishwa be, nabo bayiha rubanda. Bose bararya barahaga. Nuko barundarundira hamwe ibisigaye byuzura inkangara cumi n'ebyiri. Nyamara abariye bari ibihumbi bitanu batabariyemo abagore n'abana. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Isi dufite abashonji, kuko hari abantu bahunitse ibyo bakariye. Yesu Kristo ati mubahe ibyo kurya mwebwe ubwanyu, kuko ni mu gihe yari amaze kumva iby'urupfu rwa Yohani Batista akajya ahantu hitaruye, rubanda rukamukurikira, abantu benshi bakamugenda inyuma bakaza kumutega amatwi, agakiza abarwayi muri bo. Ariko noneho bubiriyeho, bigishwa bati turabigira tuti ahantu hadatuwe, utangira kugira impungenge kuba hari abantu benshi baza abagabo gusa ngo bageraga mu bihumbi bitanu. Utabaza abagore, utabaza abana, byumvikana ko aribo bari benshi. Yesu Kristo ati bizatunga aba bantu, byahaza aba bantu, ntabwo ndi bubireme, narabiremye deja, narabitanze. Nta nubwo ari byo mujya kugura, biri aha ngaha, murabifite mwebwe ubwanyu, nta wundi uzabizana, ni mwe. Ijambo rirandeba nawe rirakureba. Nimubahe ibyo kurya mwebwe ubwanyu. Nimubahe ibyo kurya mwebwe ubwanyu. Ngo bararebana basanga usibye imigati itanu n'amafi abiri nta kindi gihari. Kuri Yesu Kristo kurekura iyo migati itanu n'ayo mafi abiri byari bihagije kugira ngo iyo mbaga ingana ityo ibone icyo kurya.
bw'ubutumwa natwe duhawe. Midugudu yacu harimo abantu bashonje, imiryango remezo barahari, mu miryango yacu barahari. Turabasengera n'ibyiza, wabona akazi bave mu bukene, ibyiza turabasabira. Ntabwo twajya ikibo ngo tubibagirwe, basanga tunasaba misi yo kubasabira igihe twaje ahangaha. Yesu Kristo arababwira ati, akatubwira ati, nibyo isengesho ryanyu nararyumvise, ariko nibyo kubaha narabibahaye ngo mubibashyire. Biseza kuzwe, narabasabiye nibyo kubaha narabibahaye ngo mubibashyire, mugende mubibahe mwibigumana. Narabasabiye ngo haboneke minerivari y'abana babo, yego nibyo, genderewe kuri konti yawe nayashyizeho kugira ngo abana b'abaturanyi bawe bige. Ariho rwose. Warabasabiye ngo babone uburyo bwo kwivuza, warakoze cyane, nabyumvise. Genda urebe neza, urasanga warungutse amafaranga arenze ayo usanga wunguka, ariya nongeyeho rero nayo kubavuza. Ikomeza kuyabika, murishimira ko umukamo wawe wabaye mwinshi. Nibyo nyine, si byagenze bite nyine? Iyo migati itanu nayo mafi abiri nongeyeho nibyabo baturanyi bari bagiye kurwara bwaki, ahandi bizava. Mu byo mfite harimo ibyo ngomba guha abandi. Biseza kuzwe, mu byo mfite byanze bikunze harimo ibyo Imana yampaye kumpa abandi. Mu byo ntunze harimo ibitari ibyanjye, harimo ibyo naherewe abandi. Ku mafaranga mfite harimo ay'abandi, si uko nayibye, kuko Nyagasani yabantumyeho. Ku biryo mfite muri stock sinabyibye, ariko harimo ibyo Nyagasani yampaye ngo mpa abashonje. Umunsi nze kureba muri garde-robe aho mbika imyenda, aho mbika inkweto, byanze bikunze harimo imyenda Nyagasani yampaye ngo mpa abandi. Ni jyewe kwemera kurekura, arekura dukeya n'uriya akarekura dukeya, maze Yesu Kristu agatuma imbaga itabarika ibona ibyo ikeneye. Ubutabera bwa Yesu si uguha umuntu icyo mugomba gusa, yankoreye ndamuhemba, ni no guha umuntu icyo akeneye kandi nshobora kumuha mu rukundo. Icya kabiri twakumva muri ivanjiri turagenda no ku buzima butari ubwa roho, nako butari ubw'ibifatika ahubwo bwa roho. Migati itanu n'amafi abiri yahaye abantu bari bamaze kumva ijambo rye, ranagenura ukaristiya aduha buri munsi muri buri gitambo cy'ukaristiya. Iyo tumaze kumva ijambo rye, ya migati itanu y'amafi abiri wa muhungu yatanze, rashushanya rya turo ryawe, rashushanya bwa bwitange bwawe, kugira ngo wa mubiri wa Kristu, ya maraso ya Kristu biboneke. Biboneka bite? Haguzwe hostia, haguzwe divayi, maze mu gitambo cy'ukaristiya ye nk'uko Yesu Kristu yabikoze ubwe, sacerdoti agashimira Imana. Ni konsekrasiyo nyine, cyari umugati kigahinduka umubiri wa Kristu, icyari divayi kigahinduka amaraso ya Kristu. Ni uruhe ruhare rwanjye kugira ngo wa mugati nyabuzima ugere kuri benshi? Hanyuma rero iyo maze kuwakira wa mugati nyabuzima ya Ukaristiya ntagatifu, nanjye nkakira iyo ngabire yo kuba nshimira Imana. Ese mpora nzirikana ko Yesu Kristu ubwe ari we wantunze, ari we wangaburiye, ari we wanyihaye w'igitambo byongerera ibyaha byanjye, ifunguro ritunga ubuzima bwanjye.
ndetse n'inshuti yifuza kugendana nanjye munsi ku munsi mu gusangira n'abavandimwe. Nibuka ko Nyagasana ntuma kuri abo bashonje, ansaba kunga ubumwe n'abandi, ansaba kugaburira abashonje nyine nkuko yabihaye mu butumwa bari abigishwa be. Uyu munsi naho nzi kuhazirikana no kuhibaza. Iyo nsangiye na Yesu, iyo ngaburiwe nawe, mpabwa kandi n'ubutumwa bwo kwemera kuba umuhanuzi mwiza, kujya kubwira abantu ukwisubiraho nyako atari ukujya kuwabeshya nk'uko isomo rya mbere ryabitwumvishije. Twumvise ibyo mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, tugeze ku mutwe wa 28. Twibuke ko Yeremiya yabayeho agana mu kinyejana cya 7 gana mu ntangiriro y'icya 6 hagati ya 654 kugera muri 587, uko baradusubira inyuma tuganye igihe turimo. Ngo ni ku ngoma y'umwami Sedekiya. Twumvise abahanuzi babiri, bishobora kuba umuntu yakwibaza ngo ibyo ni ibiki, basa nk'abavuguruzanya. Hari Yeremiya, hakaba nande na Hananiya. Muri iriya myaka, uretse ko n'ubu bitarangiye, hari ikintu umuntu yakwita ihangana hagati y'abahanuzi b'ibinyoma n'abahanuzi b'Imana. Abahanuzi b'ibinyoma bakaba benshi koko, yewe bakanumvwa na benshi, bakanakurikirwa na benshi. Barangwaga n'ibintu bikurikira. Icyambere cyarangaga abahanuzi b'inyoma nuko Imana ubwayo yabaga itabatumye, nubwo bavugaga mu izina ryayo. Kristo Yesu akuzwe. Ubwabo bitaga abahanuzi, n'ubu ntabwo byarangiye, n'ubu bariho. Icya kabiri nuko abahanuzi b'ibinyoma icyo babaga bagamije nuko ubuhanuzi, umurimo wa gihanuzi bawukoraga nka business, kwishakira indonyi, kubona amafaranga, kubona ikuzo, gushimwa n'abantu. Icya gatatu babeshyaga rubanda bagamije ko rubanda rubashima, ariko bakanabeshya n'abami n'abategetsi. Icya kane ntabwo bashoboraga guhanura ikibi cyangwa se kuburira abantu, ahubwo bahoraga bagaragaza ibyiza gusa, ibisubizo. Ni muri iki gice rero Hananiya arimo. Ntabwo yakumvikana na Yeremiya, kuko Yeremiya we n'umuhanuzi mwiza. Ni mu gihe igihugu cyari cyugarijwe n'akaga gakomeye, ibitero by'Abanyababiloni, umwami Nebukadinezari. Mu gihe Yeremiya yabwiraga abategetsi ndetse na rubanda kwisubiraho, bakareka ikibi, bakagenza make, ntibiringire imbaraga zabo, ahubwo bakiringira Imana kugira ngo bazabashe kurokoka ibitero bya Nebukadinezari, Hananiya wakajya ibwami kwa Sedekiya, ati rwose ibintu nta mahoro, Uhoraho yambwiye atya, Uhoraho aravuze. Na n'ubu abantu bavuga batyo ngo Uhoraho aravuze, ngira ngo baracyariho. Duseza kuzwe. Hazara akantu kameze nko guhangana hagati ya Hananiya uhanuraga ibinyoma ndetse na Yeremiya. Muri batisimu twahawe tugirwa natwe abahanuzi, abasaserdoti, abahanuzi n'abantu. Ko abahanuzi ni ukuvuga iki? Kujya kuvugira Imana. None wa mugati nyabuzima duhabwa Kristian ntagatifu, ikatubera imbaraga muri ubwo butumwa, ikatubera ubuzima muri ubwo butumwa. Nubwo bwose abahanuzi benshi baba ari babi, bahanura ibinyoma, babeshya abantu, jyewe si nkwiye kubumva, kubakurikira, kubakurikiza, kubigana cyangwa se kubatinya. Ko ubutumwa bwa gihanuzi nahawe muri batisimu bumeze nk'ubu bwa Yeremiya rwose, bunsaba kubaho ndwanya ikibi. Ni ubutumwa butatu bukomeye
kurwanya ikibi, kwamagana ikibi, kuko Yeremiya atatinyaga kubikora, guhumuriza umuryango w'Imana igihe bibaye ngombwa, ndetse no kutangariza ibyo nyagasana ushakaho. Sinkwiye rero kujya mu gice cy'abahanuzi babi, ngo umuhanuzi mubi igihembo cye ni urupfu, nkuko twabyumvise isomo rya mbere. Kandi icyo nyagasana dushakaho, adushakira ni ukubaho, ni ukuduha ubuzima. Twumve rero inyigisho za gihanuzi tugezwaho, zidusaba guhinduka, zidusaba kwanga icyaha, ziduhumuriza, zitubwira icyo Imana ishaka, ariko kandi tunemere kurekura imigati itanu n'amafi abiri kugira ngo imbaga itabarika ibone icyitunga. Nyagasani umugisha amagambo tumaze kumva, yere imbuto mu buzima bwacu, kandi amahoro y'Imana arenze ikitubwenge cyose, sendere mu mitima n'ibitekerezo byacu muri Kristo Yesu.